بسم الله الرحمن الرحيم والصلاه والسلام على خير خلق الله نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى اله وصحبه ومن سال على نهجه واقتفى أثره الى يوم الدين وبعد بانجئ اذن يا الله سبحانه وتعالى amahoro n'umugisha bisesekare ko mwiza mu biremwa bya allah muhammad umuhungu wa abdallah we nawe mu rugo rwe n'abasangirangendo be na buri wese uzakurikira inzira ye mu byiza kuzageza ku munsi w'imperuka bagaragu b'imana bakunze bimwe muhammad inshuro allah wa salama uyu ni wa mwanya twigishanya ku buceno icyizere dawativi njye muri kumwe n'umuvandimanyi ushoyemo isaha bororema nongeye kubaha ikaze kuri iyi ceno aho turebera hamwe inyigisho zadufasha kugira ngo tubashe gutunganya ibada zacu no kuzirinda ibyakangiza izo ibada uyu munsi tugiye kuganira hamwe ku somo ryitwa ariya u ariya u mu kinyarwanda ni ubwibone cyangwa se gukorera ijisho ariya u yuwa dumina shirikire asigara rya ibarwa cyangwa se ni kimwe mu bikorwa bya shiriki ntoya shiriki ni ukubangikanya imana bityo Riya nayo ibarwa mu bikorwa byo kubangikanya imana ariko bito Riya iba mu bituza by'abantu iba mu mitima y'abantu ndetse ni bake cyane ye tuvuze ngo ni bake cyane wumve nyine igisobanuro cy'ijambo ni bake cyane ni bake cyane bashobora gukiranuka n'iki kigeragezo cya rya ushobora gusanga ukoze ibarura ushobora gusanga ari nk'umwe ku ijana cyangwa se nta n'umwe iyo mvuze ngo nta n'umwe mwumve ko Riya ari ikibazo gikomeye cyane muri umuti muhammad nsallahu ari wasallam rya ni iki rero ariya iba mu mutima w'abantu w'abemeramani wabagandukira riya ikagufata munsi wadafite yayo watanze wasomaga korani riya ikagufata mu gisomo cyawe cya korani riya ni ishiriki yihishe bityo ikagaragarira igihe ikagaragara igihe umugaragu ari muri ibada ze igihe ari mu kugaragira imana ariko ibada yari ari gukora akayikora kugira ngo abantu bamusingize kugira ngo abantu bamuvuge neza cyangwa se kubera gushaka indonke z'isi wa liya vubila dusabeho abasobanuhuwa atarinda iki kigeragezo kugeza ubwo umuntu mu gukora kwe aba ari gukora igikorwa cya ibada mu ibanga ariko bikarangira agiye kubwira abantu ko yakoze iki gikorwa kugira ngo bamushime cyangwa se bamurate cyangwa se kugira ngo bavuge mu by'ukuri ukora ibada bityo riya ni nkore bambone riya ni iki ni nkore ibada ariko intego yanjye ari nkore bambone ko nakoze ibada cyangwa se showofe kwigaragaza kwibona gukorera ijisho sumu kugira ngo abantu bakuvuge Allah subhanahu wa taala iyo umuntu akoze riya abasobanuhu wa taala igikorwa cye igikorwa cy'uyu muntu allah akigira imfabusa kubera yuko yakoze igikorwa cye kubera gushaka inyungu ze ku giti cye gushaka indonke z'isi kugira ngo abonwe n'abantu aratwe n'abantu avugwe n'abantu ibyo ni byo bituma allah subhanahu wa taala cya gikorwa cyawe akigira imfa busa bityo allah subhanahu taala aravuga muri haditi e, yakiriwe na abihurayra kala nhu aa ala rasulllahi sa asaam رفقتي إنما أي إيمان إيماني هي مُجِيشَةٍ يَرَفُوزَ إِتِيْمٍ قال الله تبارك وتعالى الله يروب تغتفو أسوم باب يوسي أنا أغنى الشركاء عن الشرك من عمل عملا أشرك فيه مَعِيْ غيري تركته وشركه Allah abasobanuhu atanga usumba byose nyiri aravuga ati ngewe agana du mukire agana shurakaye anashirike umbangikanya ibanda ntazo nkeneye si nkeneye no kuzumva si nkeneye no kuzireba manamira amarana ashiraka fiyi fihima ari uzakora igikorwa akakimbangikanyamo n'undi muntu utarengye akakimbangikanyamo n'ikindi kintu tara tuhu washirika ndamureka nicyo yambagikanyije nacyo tara tuhu washirika ndamureka n'uwo yambagikanyije nawe iyi haditi arukudusi rawaha umusirimu yakenera musirimu ورواه وروى أبو سعيد بن أبي فضالة رضي الله عنه أن عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا جمع الله الناس يوم القيامة اليوم لا ريب فيه نادى مناد من من كان أشرك في عمل في عمل عمله لله أحدا فليطلب ثوابه من عند غير الله فإن الله أغنى شركاء عن الشرك رواه الترمذي وابن ماجه iyi haditi yashyiwe na tirimi ndetse na ibuna maja ni hadithi ya abu abusayidi abifobara imana imwishimire avuga ko intumwa y'imana imana ihe amahoro mu yavuze iti umunsi aho wasubahana huye atari azakoranya abantu ku munsi w'imperuka kuri uyu munsi udashidikanywaho ko ibiremwa bizazurwa bikajya imbere ya Allah Subhanahu wa ta'ala wata n'adamu ngo umuhamagazi azahamagara avuga ati manikana ashira kafiya amariya amira hurira ngo umuntu wabangikanyije imana mu gikorwa yari yakoze kubera imana gikorwace akakibangikanyamo imana n'ikindi ee ni cyangwa se n'undi muntu falyalubithawabahu min indi airi lah ashakire ithawabu zicyo gikorwa cye kundi utari allah agishakira ahandi atari kw allah subhanau wataaa fain llaha anashuraka an hirk kuko allah sbhanau wataala ntakeneye umubangikanya muri ibada ibanda rero cyangwa se igikorwa cy'isengesho ukora ugomba kugikora kubera abasobanuhatari iyo ukoze igikorwa cy'isengesho kubera Allah warangiza ukagikora kugira ngo abantu bagushima y'ubwirufawabuha izawabu zacyo ziragenda nk'uko tubisanga mu mvugo ivuga ko hari umugabo waje ku ntumwa y'imana imana iha ihamo umugisha aravuga ati rya arajurira na bisi wa wa salamu umugabo yaje ku ntumwa y'imana imana ihamo n'umugisha aravuga ati araita arajura na ra za riyali ajira wa zikira yarasura na urabona uriya mugabo wagiye ku rugerero ashaka ibihembo ari nako ashaka kwibukwa yari itama isu ajira wazikira mwarahu ibyo bimeze gute biteye gute yarasurama uyu ni umugabo waje kumwe na muhammad nsiramaserama amubwira umugabo wagiye rugamba, urugerero ariko ikimujyanye ku rugamba ari ukugira ngo abone ibihembo ariko no kuvugwa mu bantu no gusinyizwa yane ko ari intwari faqala rasululahi salamu alayhi wa salamu inuma y'imana imana iheya muhoro umugisha iravuga iti ra shayi uyu nta kintu na kimwe azasarura ntacyo afite ra shayi alahu ntacyo hidizavu nta kintu akwiye yani nta gihembo azabona ku umana ba adahataratamarati niyakururahurasuru washoramashiramarashi ayarahura wa mugabo akomeza kumubaza inshuro eshatu zigera kuri eshatu amubaza ati umuntu wagiye ku rugamba ariko agamije gushaka ibihembo ku umana anagamije kuvugwa n'abantu gusingizwa mu bantu ko ari intwari cyangwa se ari ushoboye kurwana bifitiye ubushobozi arasusurama nawe akamusubiza amubwira ati ra shayini uyu muntu nta kintu azasarura ntacyo azabona nta bihema azabona fuma mu arasusuramo arangije avuga ati inna allaha layakabari umunani na amali inna makana la la huha risa ntiwabituriye bihiwaje huhu inyuma y'imana mu by'ukuri allaha ntabwo yakira igikorwa usibye icyakozwe kubera we kandi kigakorwa nta kindi wagikoze agamije usibye gushaka uburanga bwayo ushaa kuburanga bw'imana iyi haditsi rawahu tirmidhu, e, ta, e, rawahu tirimidhiyu wa abu Daud wayisanga mu gitabo cya tirimizi hadise ndetse ni gitabo cya Abu Daud bityo rero bagaraga witeka arriyah awaqibuhu wahima azza wa jalla sayfad lmuraina bikashfi nawayahum amam alali ajmain bagaragu witeka iherezo diaria riya ni ribi iherezo rya ntirishimishije kubera iki kubera ko allah subhanahu wa ta'ala kumunsi wimeruka seyifu de holi azasuzuguza abakoze ibikorwa byabo bya ibada bafite intego ya rya ukabona umuntu arasari arasiba aratangazaga arakora ibikorwa bya ibada bigiye bitandukanye ariko niya ye ari ukwishongora cyangwa se ari ukwibonekeza ari inkore bandebe ba bamvuge ntabwo ibyo byose nta gaciro bizaba bifite ku munsi w'imperuka ahubwo allah subhanahu wata'ala abateye batyo allah subhanahu wata'ala azabakoza ikimwaro nkuko tubisanga muri hadithi ya jundub ibn abdillahi radiyallahu anu avuga ko intumwa y'imana imana iyiha muhangishiriziti manisamasama rra hu bihi wamanura iura ira hu bihi umuntu uzakora igikorwa cye cya ibada kugira ngo abantu bamuvuge ubu ngubu abasobanuhu atarazamusuzuguza ku munsi w'imheruka n'uzakore igikorwa cya ibada kugira ngo abantu bamubone ubu ngubu abasobanuhu atarazamumwaza ku munsi w'imheruka ihaditse iboneka mu gitabo cya buhari na musirimu man adhara amalahu linasi riyaan adhar allah niyathu lfasida fi amalih yum alqiyama igisobanuroki hadi nuko umuntu e, uzakora igikorwa cye agamije kucereka abantu allah subhanahu wa ta'ala azagaragaza niya niyayembi yari afite kumunsi wimperuka wafadahahu al la ruusi wa ta'ala azamu, azamu mwaza aza mu mwaza imbere imbere ya y'abashihade ibyo amweshuhada nyuma y'uko abantu bakekaga cyangwa se we ubwe yakekaga ko arimo gutunganya Allah abasobanaho batara azamusuzuguza cyangwa se azamwaza ku munsi mperuka abasobanaho batara tubwireti wabadarahumina ati imana mu yakuntu yakuta sibuni Allah bagaragariza ibikorwa byabo abagaragarize imigambi bari bafite hano kuri iyi si batakeka ko abasobanaho batara yabazabamwaza kuri uyu munsi ibadahabagaraga ubu witeka mwebwe mukora ibikorwa bya ibadanu mudafite intego yo kubikora kubikoranira mubitumye mwebwe mukora ibikorwa mutagamije kubikora kubera mugamije indonke z'isi ujya kubona ukabona abantu ku misigiti bubaka imisigiti abay'impamu w'imisigiti bari gukora ibikorwa byo gusana imisigiti ugasanga umusigiti worosanwa nturangira nturangira kubera iki kubera yuko babigize indonke zabo niho bakura amaronko bityo bagakora ibikorwa bitarangira ugasanga umusigiti umaze kuva suhanda wa watangira gushakirwa kubakwa kugeza mu myaka irenga makumyabiri umusigi tugatangira wubakwa umwana akivuka wa mwana akazakura akazajya mu ishuri akazajya muri univerisite wa musigiti ugishakirwa inkunga buri munsi buri munsi ngaho amazi ngaho amashanyarazi ngaho gusa ibaraza ngaho kugira gute yahani ugasanga igikorwa kiri gukorwa ku musigiti cyabaye indonke zaba imamu w'imisigiti ibi ndabivuga kubera yuko mbibona mu misigiti myinshi cyane bivuze kuko mbibona abakora ibikorwa bimeze gutyo bagamije indonke z'isi Allah abasobanuhuwa cyangwa mwaza ku munsi w'imperuka ntabwo ari bose ariko hari ababikora hari abo bose bashakira indonke mu bikorwa bya ibada badafite imigambi myiza aho basobanura ku batandazabamwaza ku munsi w'imperuka abo bakora ibada zabo bakazikora hari n'abahunguze kuba bay'impamu ariko ndavuga no kuri ba mamuma ugatanga isodaka munsi y'igiti ariko ukazikurikizaho amagambo subhanllah shaitani yaratwatatse ya, sheitani yatatse imamu yataka mamuma yataka umuntu wese mamuma aratanga isadaka azikurikizeho alman imamu arasaba isadaka zo kugira ngo abone indonke kullu shayitani yaratwatatse dutinya abasubihani aho watari aduhugurure ukwemera kwacu tu niya zacu tuzivugurure wa ira abantu bazakisanga ku munsi mperuka bari mu banyagihombo ibadara bagaraguha iteka ibyo ni ibyihishe tutabona riya kubera ko abasubihani aho watari avuga ngo wabadara humina allah imara mu yakuntu ya abazaba mwaza ku munsi w'imperuka bagaragariza ibyo bari bakoraga batakekaga ko abasobanuhu batarazabagaragaza ibaze ku munsi w'imperuka tuzi yuko tubwiraga ati dutange amafaranga kuko ibi nibi ibinibi ariko intego yawe kugira ngo ubone indonke z'isi cyane ko ibingibi mvuga byeze wayi mpamubatinnyi adasubihanahu batara hanyuma wowe utanga ibikorwa utanga isodaka nawe ukaba warazitanze ariko ukazikurikizaho amagambo ibikorwa byawe bigahinduka ukayimpfa gusa yani shayitani aratwatatse imamara aramwatatse mamu mwatatse ntago shayitani ashaka ngo ibikorwa byazo adasubihanahu batara byakire arashaka ngo niba tunabikoze bibe imfabusa kuri twebwe ntibigire agaciro ku mana kubera yuko hajemo iyo riya niyo yo mpamvu allah subhanahu wa taala muri hadithi ya bihuraira abi avuga ati anna allah tabaraka wa ta'ala ia kana youma alqiyama yanzilu ila alibadi ngo kumunsimeruka allah subhanahu wataala zazira abagaragu be liyukdiya bainahum kugira ngo abacire imanza hagati yabo wa kulu ummatin jathiya ngo cyo gihe buri umma izabipfukamye fa awwal man yad'u bihi rajul jamaa alqur'an ngu uwa mbere imana izahamagara muri bo wasomye qur'an wayihifaje wa rajul yaktatilu fi sabili sabililah

imani mumaze iti ibyo wigishijwe bikoresheje iki Qala kuntu aqumu bihi anaa laili ana wa ana nahar Umusomyi wa qur'ani avuga ati narayisomagamanywa nijoro fayaqulu Allahu lahu kahabta imani mubwire iti urabeshya wa taqulu lahu lmala'ikatu kahabta bavuge bamubwire baturabesha ويقول الله بل اردت ان يقال ان فلانا قارئ الله اموبيلتي أف... الله فوجاتي هو هو فقد قيل ذلك هو أروم هو فقد قيل ذلك بصاحب hazanwe uriya wari ufite umutungo fayaqulu llahu laha imana imani iti alam uwasi alayka hatta lam adaka tahtaju ila ahadin imani imubwira iti ese sinakwaguriye amafunguro nkagufungurira amarembo y'ubukire kugeza ubwo utigeze jazibu ugira umuntu n'umwe ukeneraho ubufasha bw'umutungo qala bala ya rabi wa munye mari avuga ati nibyo mwami qala ala famadha amilta fima ataituka imani mwaze iti ese umutungo naguhaye wawukoresheje iki qala kuntu kuntu asilu rahima wa atasaddaqu hanyuma wa munye mari wa mutunzi avuga ati kuntu kuntu aswira uruhahina nunze umuryango wanjye abavandimwe banjye wamutunga nawukoresheje mu kunga abavandimwe banjye yani nawukoresheje muha abavandimwe banjye wa atasodako nkatangamwo isodaka wayakura umwahahuro ahuka zaputa imani mubwiritsi urabeshya watakurura hulima raikatuka zaputa n'abamara reka bakamubwira baturabeshya wayakura urahorota ta ara usumba byose avuga ati bari ara ta ayi ukara imana isumba byose ivuga ati ahubwo washatse kugira ngo abantu bavuge yuko uri umugira neza uri umunyabuntu faka dekira darika ibyo barabivuze ko watanze kugira ngo bavuge yuko utanga cyane ويوتا بالذي قتل في سبيل الله غهانيما حازنوريا وفيري منزرا يمانا فيقول الله فيقول الله له في ماذا في ما في فيقول الله له في ماذا قتلت غيمان في يمازيتي في فيقول امرت بجهاد avuge ati nategetswe kurwana jihadi fi sabilika mu nzira yawe fakataltu hata kutiltu ati nararwanye kugeza nishwe fayaulu lh taala imana ivuge iti fayaqulu llh taala lahu kadhabta imani mubwire iti urabesha wataqulu lah lmala'ikatu kahabta n'abamalayika bamubwire baturabesha ويقول الله بل أردت أن يقال فلان جريء فقد قيل ذلك جماني فجنه إبي وابي كوز كجيران وفجع يوكرين هاري إبي وارب جيس كي وارب يفزق قيل ذلك فقد قيل ذلك ثم ضرب الله ثم ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم على ركبتي hanyuma uyu musangirangendo rasul w yari ari kubwira iyi nkuru cyangwa se uyu musangirangendo rasulllahi sa ai wasaama yari ari kubwira iynkuru y'aba bantu batatu ngu adaraba ala rukbatihi au amukubita ku bibero byefaqala ya abahuraila aramubwira ati yewe aba huraila ulaika aba bantu batatu awa ai illahi tusaar bihimu aru bihi yma aqiyama nibo bantu batatu imana izacaniraho muriro mbere y'ibindi biremwa byose ku munsi w'ikiyama iyi hadittirmi itegereze rero iyi haditi araayta anna ana raina hum man usa ihim y iaa wabonye neza uburyo abantu bakoreraga ubwibone kuvugwa ari bo bantu ba mbere bazacanirwaho umuriro ku munsi w'imperuka bityo bagaraga uwiteka hadharana biyusura abaha hasura na mu minara iya nyuma y'imana yaburiye umatihi yaburiye abantu be yaburiye umaye riya ndetse wabaye nta ntahu ashadu haparanara umu arasusurama agaragaza ko riya iridanje, ikuire kwirindwa niye na umma ye kurenza uko yirinda ibigeragezo byamasihi dajali fakad rawa abu sacidi alkhuduri radia allahu ani abu saidi ilkhudri maani mwishimire yaakiriye hadithi iira iti saidi khudhri yaakiriye hadithi igira iti قال خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن نتذاكر رفقتي نمو محمد صلى الله عليه وسلم خرج علينا يرسه ونحن نتذاكر يرسه تسي مرغور نتذاكر المسيح الدجال تكي بوچيرانا faal ala ukhbirkum bima huwa ahwaf alykum indi min almasih dajal asu aawire bati ese babwir babwire ibyo ntinya kurusha masihi kuri kurimwe babwire ibyo ntinya kurimwe kurenza masihi dajal aa ulna bala ya rasullah baravuga bati tubwire yewe rasullah yewe muhanuzi wa allah hiafiy arababwira ati icyo ntinya kurenze ajari kuri mwe nishiriki yihishe an yakuma rajulu yusali fayuzayinu salatah cyagihe umugabo ahaguruka agatunganya ye akayiryoshya akayirimbisha cyagihe an yakuma rajulu umugabo ahaguruka yusali asari fayuzayinu salatahu akarimbisha ye rimaya ramin na valida kugira ngo arebe uko abantu bamureba bamwitegereza kugira ngo abantu bamwitegereze Rawaho waho maja iyi haditi yakiriwe na iboni maja mwayisanga mu gitabo cya iboni maja bityo inasora riyafi mu cyamayikasira amashusho ya Riya muri sosiyete ni menshi papa wabu nasi idara jamin ada iri umura bamwe mu bantu iyo bavuye gukora umura مولي حجيا كانو قال البعض زملائي مبغيرا باموي مبافانديموي بابو موشوتي زابو بابغيرا واموي مري باجينزي بابو لقد دعوت لكم عند الكعبه وكوابغيرا باتي تواري باسبيي كورا الكعبه مع ان النبي صلى الله عليه وسلم حثنا على دول اخواننا بضال الغيب بعض المحافل الخيريه وباندي غوسان باتانكا صدقه يعني باتانغي انتوريرانو ممينسي cyangwa se mu birori by'ibyiza laliyakuna kudwati linoharaihi larniya ibyo bakaba batabikoze kugira ngo bahe e, umwitangirizwe abagenzi babo wa inama ghayath an yasajira anahu daimu alhahabiyu au daimu alfidiy bamwe bakabikora kugira ngo bavuge yuko ari abatanga inkunga batanga inkunga z'umwanya yani dae mu zahabida mu bagatanga kugira ngo abantu bavuge yuko mbese ari eee abafasha yani sapotazi ari abashyigikiye ari abafatanyabikorwa be biyani b'ingenzi niko nabivuga mu kinyarwanda daimu zahabi cyangwa se adaimu rifiri wa muntu utanga inkunga za zahabu cyangwa se inkunga za feza ni ni kina yo gushaka kuvuga ko ari umuntu mbese watanze inkunga kurusha abandi yani ibyo bakabikora muri iyo minsi mikuru yabo mu masabukuru bagatanga inkunga zihenze cyane ntabwo babikoze kugira ngo bashishikarize abandi ahubwo babikoze kugira ngo bazahabwe imyanya y'icyubahiro muri ubwo bukwe bazakirwe cyangwa se n'ibindi abandi ugasanga bavuga ibikorwa byabo byiza bakoze mu bandi warwama kk kamuhajjh hari usanga avuga umubare wa hijya yakoze wa kamu umura atamara aha ubundi ugasanga bugati ngewe nakoze umura izi ni izi ni izi agatonde ku rutonde rw'inshuro yakoze umura cyangwa se yakoze hijya wahubana muyusa ya rwandare kandi ntawe ugeze umusaba kuvuga umubare ntawe ugeze umubaza ese wakoze hijya zingahe cyangwa se wakoze umura zingahe ibyo byose akabivuga ntawe bimusabye kubivuga warubbama zakaramu saa dute hirine nase hari n'igihe usanga umuntu avuga ko yagiye afasha abantu bijya akabikora kugira ngo abantu bamwubahe aho marihiyuriridubidare karimanzira y'indanase akavuga abo yagiye afasha kugira ngo abantu bamuhe ibyubahiro mu bantu banahumire ari mu sinini kugira ngo abantu bavuge yuko ari umugiraneza kuko ati twafashije aba ni aba itariki niyi twakoze ibi itariki niyi dukora ibi itariki niyi dukora ibi n'ibi nibi twafashije abarwayi kwa muganga twasuye abarwayi kwa muganga twa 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 zannye ikamyo y'imisafu tuyiha umusigiti runaka twazanye amatapi dusasa mu misigiti iyi n'iyi ibyo byose faya z'ukuru kamusa adatihe muri nasi bakavuga aho bagiye bafasha kandi waramuye uturabo zari kaminu ntawasabye ntawabasabye kugira ngo ibyo byose wabivuge mu by'ukuri na bakabyo babikora kugaragaza gushaka amanzi manzira nansi gushaka ibyubahiro mu bantu ninmuhsinin no kugira ngo abantu bavuge yuko ari abagira neza aaai taati mik gituma abantu bavuga ibikorwa byewe byiza bakoze babibwira abantu badashobora kuba bagira icyo babamarira nta n'umwe muab uri kubibwira wagira icyo icykumarira nta n'umwe muaba uri kubibwira wagira icyo wagiraicygukumira igihe wawahuye n'ibigeragezo wla yamlikuna mauta wala hayata aba uri kubwira ibyiza wakoze ntabwo bashobora kuba bahagarika mara kuri mauti aramutse akuzuye ntibamuhagarika wala hayata nta n'ubwo baguha ubuzima cyagihe waba warwaye wala nushuran nta n'umwe wabashaho kuzura fasalihuna dabuhum an ymalu lmala saliha la yuriduna bihi jaza wla shukura umuco wabagira neza nyakuri apana byabindi mubona muri za sociol media na he ugira neza dabu salihin uburyo abantu batunganye bakora baranga qualities zabo principles zigaragaza abantu asalihuna yamalu alamala saliha ni abandi bakora ibikorwa bitunganye la yuriduna bihi jazaan ntibabikora bashaka ibihembo mu bantu la yuriduna shukura ntibashaka thanks ntibashaka recognition ntibashaka ko hari abashimira hari aba bashimira mu byo bakoze allah subhanahu wataaa barata rero akavuga ati inama innama nutimukum lwajihilah iyo bakoze ibikorwa byo kugaburira bakene gufasha abashonje kugaburira basibye ibyo byose bbiko inama nutimukum lwajihilah babikora ariko bashaka kuzabona uburanga bwa allah la nuridu minkum jaza warashkura bityo ntibigaragaza ntibatumiza ibinyamakuru ngo bize ntibatumiza tntibatumiza amateleviziyo ngo azafate ibyo bakoze ba ibyo byose babikora fi fi khufiyatin khufiyatan. mwibanga rikomeye cyane ntabwo bakora nk'abanafiki kubera iki kubera yuko ugaragaje ibikorwa bye uwo nguwo aba yigaragaje nk'umunafi arriya sifati almunafiqin kubera yuko riya gukora ibikorwa bya ugamije ko abantu bakuvuga ugamije ko abantu babibona min sifati almunafiqin ni mu shusho ni mu sifa z'indyarya qala allah anhum nhum babandi allah subhanahu wa ta'ala yauzho zandyarya imana yazivuze wa idha qamu ila salati qamu kusala ngo niyo zigiye gusari zigiye gusari biguru ntege zijya gusari n'ubunebwe yura unanasa zanasare zigakorera ijisho warayakuruwunaraha irakarira ngo ni mu biranga indyarya ni uko zitajya zikora zikiri uretse gake cyane ntizijya zibuka Allah usibye gake cyane faya mbaga ni ngombwa kuri twebwe hano hazira hadashiri yuko twirinda iyi shiriki ya riya yobwibone waan nakhafa alى camalina minhu dutinye allah subحanahu wataala mubikorwa byachu twokugaragara mubantu bagira riya wa an ysala bityo rero buri mwemera wese anyaua amaani yasala kulu mina nafsahu daiman yawibaza iteka buri umwe muri twebwe ajya yibaza mada aratubira reka ra iki gikorwa ndi kugikora iki nshaka mada أردت بهذا العمل هيجي كورغو كوزي نيكي نشاكاقا ماذا أردت بتلك الكلمة إلي جانب مفوزي نيكي من أقصد بتلك الطاعة نين دين غميجي مري يطاع مروكو كغاندو كلا مروكو كونفرا إما ننمو جامو سي مروكو كونفرا مروكو مري عبادة نمو فإن الرياء أمره خطير كبيرا كو الرياء إبجا يوبيري وهو مدخل من مداخل الشيطان من مداخل الشيطان على الصالحين رياء Nour, ni ni irembo mu marembo sheitani yinjira abantu bakore ibikorwa byiza sheitani yinjira muri riya kugira ngo isenye ibikorwa byabo byiza bakoze bihinduke imfa busa wakad hafahu nabiyu ala sahabatihi bityo arasulu uh, sah hi wasalama yatinye riya mu basangira ngendo bayo alladhina hum atqal umma وكان توزن ييزكو قبس انجيل انجيندو إيمانا اريبانو بوبهقة إيماننا كورينز باندمر أما بل وخافه عليهم اشد من خوفه من فتنة الدجال كما سبق بل وخافه عليهم أي خاف الرياء عليهم اشد من خوفه من فتنة الدجال kamasabaka arasusarama yatinya rya mu basangirangendo be yatinye rya mu basangirangendo be kurenza uko yatinya ee ifite ibigeregezo bya adajari muri bo nkuko twabibonye wakanasarafu yadifauna rya anikuru bihimbihifahira amali uburyo rero butatu tugira ngo tubabwire mushobora kwifashisha murwanya riya mu bikorwa byanyu icyambere ni uko mugomba gufatira urugero ku كانوا يدفعون الرياء عن قلوبهم بإخفاء العمل يجب أن يكون هناك بكرة بجانة مريكرة بجانة على القيام ببعض الطاعات دون أن يراهم أحد يجب جزاء يفتروا جيركو بسلف كو بكرة بجانة الله bageragezaga kubihisha abantu bakabikora mu ibanga cyane wlakin bad nasi min shidati aufihi min ariya al al yajuru alika litark lamal ngu ariko kubera abantu benshi kubera gutinya riya ibikorwa byabo hari igihe bibajyana no kureka gukora ibikorwa yuridu an yara urn ugemuntu aashaagusomaurn ia wa yaqul lahu anta mura'i i kam kiriti wuri kui wona la taqra amama الnas ikam kiriti reka gusoma qur'an bere yabano fayatruku اlqira'a هاني ما كريكا فهذا من تلاعب الشيطان ووسواسه، وكو نوكو تنشكو انا شيطاني، نوكو شيطانا تنشا بميرامانا، لانه يريدك ان تترك طاعه الله لتقل لتقل حسناتك، وكو شيطان الى شاكا يكوليكا، الى شاكا طاعه الله، الى شاكا كوليكا كون في الله سبحانه وتعالى، لتقل حسناتك، كو جيران غيبجيزابجا وغيبجيكي، فالواجب اذا احسست بهذا an tastaida billah nuramuka ubonye rero ishusho nkingisha sheitani kuziye muri iyi ikubwira kureka igikorwa cyiza ikubwira yuko uri muri riya byugerageza gukora stihadha uvuge ti auzu billahi min ashaitani arrajim ويفومي وشاكي protection والله الله سبحانه وتعالى وتستمر في عبادتك هاني مكمي زي عبادة يا يو يوغو وبانتهاج هذا المسلك نو كوريكي زائي سيزول عنك ما يجري في نفسك من خوف الرياء اكيدك رياء كاريكي لممتما واوي سيزول سيزول كزارا انجلاء hanyuma ukomeze igikorwa cyawe cya ibada wa kad yustahabu amal lamali lmaslaha hari igihe byemewe ni mustahabu byiza idhalu amal kuba wagaragaza igikorwa limaslahatin ubw'inyungu ka an yakuna kudwata linnasi nkokuba wabushaka kugira ngo utange urugero rwiza ku bantu li liyaraho nnasu ugaba watange isadaka kugira ngo abantu bakubone fayatashajacuna ala sadaqa maze abantu bakagira ubushake bwo gutanga isadaka faindha yudhir alinsani camaluhu la hasbi almaslaha ahangaha wamenyi bemereza yuko icyo gihe wemeye kuba wagaragaza igikorwa cyawe indaha yudhiru linsanu ahanga ha umuntu wemeye kugaragaza igikorwa cye ala hasbi lmaslaha kubwinyungu ida lam yahfi riya yihe wumva yuko ntabwo ufite bwa riya faman bwariya fama na san na su na ngo nutange urugero rwiza n'abandi bakarureberaho abazagukurikira bose buzabakuraho ibihembo kuri bo kandi iyo suno nayo uzaba uzayibonera ibyiza وأجر من عمل بها إلى يوم القيامة نبأ نبوس بذكرك زرقوجرو وتانزك وزجككم من سهم روكا إلى ما أن رياشلكن الصغر من ينزل مقرق وإما أنك ريا على شريكنه يا وهو إرادة غير وجه الله في طاعة، ريا أنيجي nk'uko twabivuze riya uno gukora igikorwa ukaba ugikoze ariko utagikoze kubera imana mu bikorwa bya ibada au tashiriki niyati bayina allahi jala waala wa gayrah cyangwa se ukaba wafatikanya wafa, wa majinga wakusanyiriza hamwe iyo ibade yawe niya yo kuba ikorwa kubera imana no kubera ikindi kintu kitari imana wakirahuma mima ya makatuhu wayo wakibwarehi ibyo rero ubikoze ya mu katu yamqituhu wa yu yu no kini kini allah wa yuaqab alayh iyo ufite niya yo gukora igikorwa kubera imana no kubera ikindi kintu kitari imana allah subhanahu wataala arabiguhanira an, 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 an hubuti amali sahibi uwakoze mwene iyo cyangwa se uwagize mwene iyo riya allah subhanahu wa wataala yigikorwa cye akigira imfabusa wa diyau juhudihi wa badalihi maze allah subhanahu wa wataala umurava n'intege wakoresheje muri icyo gikorwa ntabihe agaciro byose bikaba imfabusa bityo rero ariya mimufsidati amal ariya ni kimwe mu bintu byangiza ibikorwa fahuwa yufsid amal riya yangiza igikorwa alladhi raaita fih icya gikorwa wagizemo riya allah subhanahu wa taala akigira imfabusa fanzuru ila dhalika almujahidu kaifa batala jihadu twabonye urugero haruguru rw'abantu batatu bazacanirwaho muriro

ibihagararo yari ayasoma bigahinduka ubusa igisomo cye kigahinduka ubusa ngaho reba n'uburyo watanze isodaka uburyo buryo isodaka zizabaye impfabusa bityo rero bagaragara ko witeka twirinde rya mu bikorwa byacu inzira rero zo kwirinda riya inzira ya mbere inzira ya mbere zo kugira ngo wirinde rya inzira ni eshatu inzira ya mbere anitashira muraka batarahiraka نوكو بكم كومية يكو الله سبحانه وتعالى كُرَيْبَا أن تكون متعبدة لله إبادة يوكا يكورا الله ترجو ثواب الله وشاكي ثواب زاء الله ولا ترجو أحدا من الناس ودا شاكاكو هر نومي أن يمدحك ودشاك شاكك هل نومه أكرات عبادة يا ولي ما وأن تعلم أن العبادة لن ينفعوك بشيء يوم القيامة وأن تعلم أن العباد أن العباد أن العباد لن ينفعوك بشيء يوم القيامة أمي يك عبادة وكي كرزن زكو نعم هم هو يكوي يركبانه نعم هو kuko abo bantu nta n'umwe uzagira icyo akumarira ku munsi w'igihagararo ku munsi wa kiyama waraniye utubuka hasa na ta ku munsi w'ikiyama nta muntu n'umwe ushobora kuzagira aguha icyiza cye na kimwe yewumara yiyamu famari wari abanuni turabizi ko uramutse nta kintu mutungo uzamarira umuntu ndetse na rubya nta kintu uzamarira umuntu kuru yahumukuru buri wese bishanihiye ubuni azaba areba ibye bityo nuri kora ibibada ntukagire uyereka ntukakorere ibade ugamije ko hari uri bukuvuge neza kuko abo bose nta n'umwe uzagira icyakumarira ku munsi w'ikiyama wahina izi nirani tubariya bihimusa wa wa ari mu mubiri wa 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 nta numwe uzagufasha ku munsi w'imheruka buri wese azaba areba ibye bityo uzakora ibada yawe kuko uzaba ko ntawe ukeneye kuyereka kuko ntawe uzaguhembera ibada muri ibyo biremwa ntawe uzagukumira ibihano by'uwiteka nta n’uzakugira icyo ikiza kumara ku munsi w'imheruka bityo rero ntubigenza utyo hina izi nirani tubari ya bihimu sawa ari mu bihami bada tukaburamuyaramo wakora ibada yawe abantu bakabimenya cyangwa se ntibayimenye ibyo nta kintu ntabwo ntabwo uzongera kugira Riya babimenya ko wakoze ibada batabimenya ntabwo bizaba bibareba aho athena wa leka uramuye athena wa leka bakurata batakurata ibyo nta kintu ntacyo bizongera mu mutima wawe uzakora ibada utagamije ko abantu bakurata bagushimira bamenya ko wayikoze numenya ko ibyo ukora uri kubikora rila allah ari we wenyine uzaguhembera ibyo urimo gukora bityo rero icyo gihe uzaba utandukanye na nari, riya wakad ja fi lhadithi an allaha taala yaqulu youma alqiyama almurain hari imvugo aho eh, harasusurama avuga yuko ku munsi w'imheruka imana izabwira ba bantu bakoreraga ijisho ibabwira iti idihabuye iriya makuntu tumutura una fiduniya wanduru harita jiduna indahuminyaza ngo imana izabwira abantu bakoreye rero ku munsi w'imheruka ibabwira iti ngaho ni mugende kuri ba bantu mwajyaga mukora kugira ngo babashime babavuge babarate mugende mureko hari igihe mwabasangaho mu bihembo babaha nimba hari icyo babamarira iyi rero ni kiriteri ya mbere yo kugira ngo umenye ngo nimba uri ukora ibada menya ko uri kwikora rinahise ubihana huatara arataniriya icya kabiri araheresi arakitimana araheresi arakitimana arahitimana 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 gerageza guhisha ibyiza byawe wa ikhfaئihi wqd qal qala sallallahu alayhi wa inumwe yimana imana gishayavuze iti man istaطaعa minkum an yakuna lahu khabiئu min amalin salihi in falyfal inuwe yi yavuze iti uzashobora muri mwebwe كوبياش وبهشائي كربة جيزة عزا بكلي واعلم أنما كلما أخفيت آمالك عظم أجرك ومن يزكو اوكزاهشي بكربة بجيزا ألقني به وبيا بزابلشه كوب جيزا كوبجينشي ألا تعلم بأن الذي يصلي النافل في المكان الذي لا يراه في أحد يتضاعف ثوابها إلى خمس وعشرين ضيفا عمن صلاة الناس ese ntabwo wari uzi neza ko umuntu usaye iswara ye y'umugereka mu ibanga nta wundi muntu umureba abona ibihembo byikubye kugeza ku nshuro makumyabiri n'eshanu kurenza uriya muntu wasaye iyo sara imbere y'abantu bityo nusare iswara zawe z'imigereka jya uzikora mu ibanga nta muntu ukureba bityo uzabona ibihembo byinshi solatururajwitwawawa لا حيث لا يراه الناس تعدل الصلاه على اعين الناس خمسة وعشرين حديث يا تشري ابو يعلى عرفك ني حديث يا ني الرومي رضي الله عنه عرفك كن هم ايمان ايمان هم صلاة الرجل تطوع يسال يوم غرغو يسال يوم غو يوم يريكا حيث لا يراه الناس ييساريها يسار يا هان صلاته على عيون الناس يرشغ تشيرو يسال يا كوري امبري يا ما سيا بانو 25 irushagaciro ithawabu zigera kuri 25 yakiriwe na abuyala waad suila bad hukama man lmukhlis ngu bamwe mu banyabugenge barabajijwe bati man lmukhlisu ninde muntu ufite ikhlasi faqala al almukhlisu lai yaktumu hasanatihi kama yaktumu sayiati ngu umuntu ufite ikhlasi umuntu werezi bikorwa bye imana ni muntu ki baravuga bati umuntu wereze ibikorwa by'imana umuntu ukora ibikorwa bye abikoranye ifilansi nuriya muntu uhisha ibyiza ibikorwa bye byiza akabihisha kugira ngo ntagire n'umwe ubimenya nk'uko umuntu ukora nk'uko ukora icyaha ahishe icyaha cye kugira ngo hatagira umuntu ukimenya bityo rero nawe ibikorwa byawe byawe bada yubihisha nk'uko uhisha ko hagira umenya inenge zawe bityo rero nibwo uzaba uri mukhlisi icya gatatu ukwiriye gukora umugaragu wa allah mu rwego rwo kugira ngo wirinde riya an taqula adua alazi rawaho abubakari sidiki radi llahu anhu an rasulillahi salllah alihi wasallam nuko ukwiriye kumenya iyi duwa cyangwa se ubusabe e,

hagisi havuga ngo ashiriku fikumu akufa minndabibi namuri shiriki irihishe muri mwebihe kurenza uko eee eee umurindi wurushishe yani shiriku fikumu akufa kugira ngo umenye shiriki uburyo iyo e, shiriki yari yayihishe ni nkuko umurindi wurushishi bigoye kuwumva wasaaduluka عlى shaii iha faaltahu ahhaba nka sigaru shirki wa kibaru arasu ss arababira ati shiriki Ar Ar irihishe nkuko umurindi wurushishi utakumvwa nimunu ya ni urushishi ruri kugenda ntabwo ushobora kumva intambwe yarwo ntushobora kumva ngo uratambutse bityo rero uburyo mugomba kwirinda shiriki ni ubungubu intumwa na muhammad nshoramari wasarama yaravuze iti wasa adurukumwe wasaduruka ndaza kweyreka ya bubakare arashayi in ikintu idafataho nugikora adiha banka nkasiharushiriki wakibaruhu imana izashyira kure shiriki yaba ari ntoya cyangwa se inini muri yo shiriki nini twarayibonye ko ikura umuntu w'umuyisilamu shiriki ntoya ntabwo ikura umuntu w'umuyisilamu ahubwo yangiza ibikorwa bye bityo rero

ntaramuka avuze iyi duwa avuze aya magambo avuga ati ''allaha umayinahuze ubika ushirikabikaba na ara mwana nyagasani mwami wanjye ndagusaba yuko wandinda nyambizi ndetse nta gusaba imbabazi byo kuba nakubangikanyabizi'' nuramuka usomye iyi duwa ukayivuga allasubhanahu atara azakurinda shirike mu gusoza rero mu gusoza ubutumwa bwacu bw'uyu munsi nuko tugomba kwirinda riya kubera ko yangiza ibikorwa tukagerageza uko dushoboye kose tukagerageza uko dushoboye kose tukereza ibikorwa byacu abasobanahu wa taala kandi tukagerageza guhisha ibikorwa byacu bya ibadu uko dushoboye kose kandi tukajya duhora dusoma iyiduwa tuvuga tuti allahuma ini acudzu bika an ushirika bika wa ana alam wa astaghfiruka lima, uh, lima la alam nusoma iyi duwa kandi wahishe ibikorwa byawe ukuba bishoboka kose wanereje ibikorwa byawe allah subhanahu wa taala allah azakurinda riya aha rero niho dusoreje ubutumwa bwacu bw'uyu munsi jiye mwari kumwe numva ndi m musa habarurima wa ila liqa wa assalamu wa warahmatullah